basoje abakunzi b'iyi televiziyo. Buneri urebye match ya Kiyovu Sport na AS Kigali. Ndagira ngo tubwire muri makeya uburyo iyi match ibonye. Ya nibyo numukino ukomeye w'amakipe abiri yarahuje statistics yakomera kimwe impamvu ni iyihe na makipe yatangiye imyitozo atinze yaba kurandirwa ikipe ya Kiyovu yaba ndetse no kurandirwa ikipe ya AS Kigali aya makipe hari n'abantu bageze aho bibwira ko bigoye ko twaze yabona umwaka w'imikino bigoye ko twabona bishingiye ku bibazo bari bafite bagomba gukemura ibibazo bya FIFA bagomba gukemura ibibazo bya mikoro AS Kigali bo barafite ibibazo biremereye bavuga ati mu mujyi wa Kigali ngo dutangire umwaka w'imikino biragoye bahabwa miliyoni 150 za buri mwaka bigira kurego mu mujyi wa Kigali wemeye gutanga miliyoni 350 yose rero yagomba kujya ku isoko kuko ndibuka nko mu gihe kitagira mu byumweru biri hafi bine ikipe ya Kiyovu Sport nubwo yatangiye imyitozo ya mbere yari ikipe ifite abakinnyi 55 barimo barakoramo imyitozo ubwo muri Kiyovu Sport baje kugerageza ubuzima gushaka uburyo byagenda neza muri ikipe harimo abakinnyi bane bafite amazina ikipe ya Kiyovu Sport urumva ko bizari bigoranye cyangwa ari ibintu bigaragaza ko Kiyovu Sport ishaka kuzagorwa ubwo simvuze umugogo w'ibazo bari bafite bijyanye na n'ibiki byose arenga 140 nkuko David yabitangaje mu ikipe ya Kiyovu Sport bagomba kurwana nayo bishingiye ku bibazo ikipe ya Kiyovu Sport yanyuzemo abayovu bibabwira ko bigoye n'abakunzi b'umupira w'amaguru ndetse n'icyo kigaragaza ko byari bigoye aya makipe ntabwo yatangiriye shampiyona igihe kuko abandi batangiye mbere kubera ko FIFA ya prova ko bamaze kwishyura biba ngombwa ko bategereza kino gihe shampiyona cyangwa match itangira kuri uyu munsi so nabwo twabibonye mu kibuga ibyo baza amakipe yahuye nabyo nago twabibonye mu kibuga uko twabonye ikipe ya Kiyovu Sport yari ifite ibibazo by'abakinnyi byumwareko ko abakinnyi baturutse hanze y'u Rwanda rero turabona ibyangombwa no kuri iyi ikipe ya AS Kigali nabo nabona ko abakinnyi batari barimo byatumye umutoza nako arimo wa Kiyovu Sport atangira yugarira cyane akoresha ba defense rako to karenga batandatu mu kibuga kuko ni rafite nyine ni rafite solution muri groupe mu bakinnyi ni rafite mo solution gusa ni byamubuje ko n'umukino bakomeje wakomejwe kubera iki nama kipe yose afashwa n'umujyi wa Kigali hajye avuga kenshi ko kipe ya Kiyovu Sport yahura abake cyangwa bayihoza n'ikipe ya Kiyovu Sport bikaba ikintu kimwe AS Kigali na Kiyovu Sport bakayita irindi zina bagashaka izina bariyita gusa ngo byagenze gutyo icyakomeje umukino gikomeye cyane abayovu bafata amafaranga bategera umuntu witwa Emmanuel Arnold Okwi nubundi isanzwe ari match iremere ku makipe yombi kuko bose bahanganye kuzanira Emmanuel Arnold Okwi abavuri bamutege bakoze ishoboka cyose ngo bamusinyishe bakaza bakaza kwitwa gapapu sinzi uburyo abavandimwe ba Kiyovu Sport barangayeho gato nubwo David nyine adusuje mu buryo buri diplomasi ati ibyo ntabwo avugishije ukuri kuko ntabwo avugishije ukuri nabwo avugisha ukuri ikintu cyabaye kuri uyu musore Emmanuel Arnold Okwi abagande bundi muri character yabo n'abanyakuri nabwo ari abantu bavuga ibintu byinshi n'abantu bavuga nibavuze ni yego ntabwo ari kimwe n'abandi bantu bagiye batandukanye kuri Emmanuel Arnold Okwi kuba yari yazanywe n'ikipe ya Kiyovu Sport we ku ruhande rwe anubaha ntagaco nka ikipe ya Mugizu wari yongeye kumugarura kuri platform yo kugira kumukinnyi uko bini kapiteni ikipe y'igihugu y'abarundi rero ntabwo byoroshye ko umudevi ukamujyana ahandi hantu hose uko bari baganiriye ahubwo avuga ko ubuyobozi bw'ikipe ya Kiyovu Sport bwabayemo kukandika two kurangara gatoya bituma abanyamujyi bamenya ko Okwi ahari bamaze kunya ko hari baramwa approachinga ubugabonye uburyo Kiyovu Sport ibiryimira ko rimira genda gahora aravuga ati ese ibintu ubundi Kiyovu Sport izakunda siko kurangara ntikwaba n'ubundi kugendana no kubura amafaranga kuri Emmanuel Arnold Okwi icyari gikeneye kumubwiza ukuri kuko havugwa byinshi hano hanze angaha rimwe na rimwe uzumva ngo habayo gusuzugura rimwe na rimwe ngo hari ukuntu ngo twahawe agaciro nyako hari uburyo ngo ashaka kwera minimijwe n'ibiki byose bigatuma nyine abantu bamukeresa mu buryo bumwe ndetse n'ubundi bigashaka kuba byatuma afatiye yose kuko kujya gufatiza ko ngiye gusinyira ahandi yabikubwira abagande yabikubwira kubera ati njye rero ibyo uri muri ama ntabwo bikunda wabonye n'uburyo yanditse asaba imbabazi cyangwa abwira abayobozi ati byari byiza ko mba muri Kiyovu Sport ariko ntibyakunze ibyo ntabwo wabibona ku mukinnyi w'umunyarwanda cyangwa hano hirya mu Barundi cyangwa hano mu Barundi rimwe na rimwe ahubwo anabonye na interview yahita akurasa ku buryo bitagenze neza cyangwa umukongomani yakubwira ibindi bitandukanye ariko we nk'umuntu uri umupro wakinnye ku rwego rukomeye cyane azi agaciro k'umufana azi agaciro ka club azi agaciro ko kubana n'abantu mu buryo bwiza rero ko yagiye akandika statement nini anasaba yavuga ko atabanye nabo kandi yifuza kuba abana
So rero byagiye bikomeza uyu mukino. Gukomeza uyu mukino kipe ya Aizdo Kirobunyoko yagiye avance mbere ubwo twinjiye mu mukino. Yinjiye mu mukino hakiri kare ushije kwa kibafite experience babo nkaba Hussein Chabalala abakinnyi beza kugira abantu nkaba Gigia hagati mu kibuga umujye ufite experience kuba bari bagara muri defense mu kinyi mushyashya wari umaze imyaka atarimo arabona mwanya muri equipe ya APR Placide bamwongeraho ishimwe Sale n'ubundi rero bakiri mu mutima wa defense bushize bizabona ko birimo biragenda yafasha kongeramo Eliasa musore ukiri mutoya buri ufite abakinnyi bakiri batoya ntabwo basaba ikintu kinini iyo yakoze imyitozo yagize gute kugaruka biroroha ibyo ikintu kigwa n'umukinnyi mukuru rimwe nebwo wanongera ikintu kitwa umubiri uko ugiye kora nk'umuntu witwa Rumere urabona ko ari umupapa kabisa n'umupapa ubona ko bigoye ko azasaba igihe kinini ngo agire fitness nka ya foto yasugira twabonye mu minsi yashize ndako bizasaba igihe kinini ngo agire match fitness kuri Chabalala n'umugabo udasaba ibintu byinshi kuri cross nziza cyane arasimbuka kiraho umutwe azitego cy'ambere cya kipe ya Aizdo Kigali ukabona ko Aizdo Kigali imire na re mu buryo bwishye bwo gutsinda ruko nyine ikipe ya Kiyovu Sport yasufuye ku rwego rukomeye wanabyumvaga usibye bayo umukinnyi mwiza cyane kuri experience ye ku buhanga bwe nibwira ko ariyo zahabu ikipe ya Kiyovu Sport ifite kurusha abandi bose wenda singiye kuvuga ba Hamis Cedric ntabwo nzi urwego bazaba ariho ni bamara kugaruka ariko nako ya sugira azasaba igihe kinini irianda kire kubanza kwigabanya first of all irianda kire kubanza kwigabanya kire kubanza kugabanya baragaze bura sugira ahantu bigoraniye mu mupira w'amaguru umuntu iyo wagize ingano y'umubiri munini ubukene gukora imyitozo myinshi gukora imyitozo myinshi ntabwo ari ikintu muneta gukora ngo yita gabanuka ku buryo bworoshye n'uzasa ngo afite umubiri wagutse munini ariko ikintu kigoranye cyane kuri sugira ntabwo ari umukinnyi umutekinisiye nyagara bikimo tekereza biramusaba imbaraga nyinshi kugira ngo abe souple yoroherwe uzamure bora hari izamura imanure abari mu badefense ragarure baro atuze biraza gusaba imbaraga nyinshi iri mu tekinisi ravuga ati nibura hari igihe umubiri uzanga ariko akagaragaza ko ari akantu ka tekinika afite mugabo n'ibyo byose ashaka kudribla n'ibyo byose kuri sugira abona ko abantu bashaka kuzamwinjwe nga faza rirangiye sugira ku ruhande rwanjye barashaka kuzamwe ku giti cyanjye bashaka kuzamwinjwe nga faza re irangishye ariko muri ifazare ahubwo icyo umutoza yamukorera no kumenya uburyo agenda mu managing gahoro gahoro uko hari igihe bishingiye kuri pressure afite kuko ni rutayezamo abanyarwanda bakoze ibikorwa bikomeye abantu bahani wacu mu Rwanda umwe mu bakinnyi beza tunashima Imana ko yagarutse mu kibuga nk'abagenzi dushima Imana ko yagarutse mu kibuga uko nujye no kuri muri equipe nationale turabura mu pivote rutayezamo nyawe arimo abona ga federation imera ashaka kuryo anera ije akina ikipe y'igihugu Rwanda ariko usugire yagarutse mu byiza n'umukyo bavuga ati mushyize ari imbere ndize ko ari kintu kizerekira hari birasa yagaruka kagaruka mu kibuga nyine ryo kubwira birasa gukora birabira cyashoko ko ntari byivugiye mu mise imyaka rega nimbe bari nibazagushuka cyabara afite ngahese ariko nagahamagarwa haruna afite ngahese nawo jaho ko ni nkawe yasezeye oya nabwo yasezeye nigeze abwira ko abana ko yasezeye haruna n'umukinnyi w'umupira w'amaguru ukiri umupira si wowe wenyine tugiye ndumwereka bakiri bafite imyaka myinshi bakiri umupira w'amaguru hari muri Afrika ndetse no Cristiano afite imyaka ingahe ariko ubu ngabo ni uburyo bakora n'imyitozo n'ari sibona akora naje gukora ari mu kazi ari mu kazi hari ikindi kimutunga se ebe urugero Cedric Cedric amisi amaze kinini adakina ariko urabona ko Cedric wewe rwose oya ariko wigeze umuntu abyibushye se wigeze umuntu abyibushye hari abantu tutagiye babyo hari uzandebere yabyibushye byagora ko ntaruna yabyibushye ariko mpaji nicara amezi atandatu yonyine urahita ubona yabyibushye hari abantu umubiri uboroheye abagire bafite amahirwe bakagira umubiri wabo bikora bikagenda neza ariko hari umuntu byagora kubona yongera ibiro ese ni byiza cyane kuba rusugira yagarutse ariko ndagira ngo none tubwire kuri izi kipe ebyiri ubonye ko ari ebyiri tugize amahirwe Kiyovu Sport byo nk'abakunzi bayo ibonye amanota atatu ariko sukurikije wenda nk'izindi matche mukuru arakinye na Gasogi Rayon Sport arakinye aperi wenda ntiturayibone na AS Kigali ariko turi na Police ariko turi kuzibona mu mikino mpuzamahanga ndagira ngo uri umbwire kuri izi kipe ebyiri zindi twavuga ko zikurikirizo kipe iyo kipe ya Rayon Sport na APR na Police ni ikibona zizata na akazi ubona zizatanga kuri ama makipe yandi atatu ngira kuri kwinshi uranyihanganira n'abakunzi b'iyi TV baraza kunyihanganira ntabwo nakwifata ngo nizeze umuyofu ko azatwara igikombe cya shampiyona cyangwa Aizdo Kigali bambare tugizanye ukuri cyangwa basi wenda abana imwe yabi ya kabiri hagati ya Kigali na cyo simba itegereje yaba ari surprise bayo yaba ari surprise bayo kwa mwirongo ikipe ya Aizdo Kigali yabi ya kabiri cyangwa Kiyovu Sport yabi ya kabiri byari byandi bita gutungurana
bimwe bitagutungana mu mpira w'amaguru habemo surprise remereye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Kiyovu Sport cyangwa izo Kigali usibye ndaho kugira ngo twaje muri competition no guhangana nta muntu akwifata ngo avuge ngo tuzaza kuri mwanya n'ugushe wumvise ko umukino kunze interview umukinnyi Jihad yatanze yavuze twe tugiye gushaka uryo dukina buri match dutsinda buri match buri match buri match numutoza n'icyo avuze na president n'ibyo avuze bonako nabana bamaze gutegurwa ko nabwa first of all abanze biyambura ikintu kitwa pressure n'abafana babambura ikintu kitwa pressure n'igitutu abafana baye makipe yombi est do cyanaga gira benshi banyihanganire wenda nka Kiyovu Sport mwe mugerageze mwambure igitutu amakipe yanyu nimba yize amabwira ati basi nimugende mudufashe mwitware neza mukine mutanga ibyo mushoboye abafana baye makipe bayakigikire bagire icyo bakora batanga kanyenyeri bafashe ikipe muri rusange ibintu byabikomeye umupira warahenze ntago byabura bibazo ntago byabura umuntu ari kwisinaga ibazo byabura ahari umuntu yagabanya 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 kuko amakipe yacana vana nabwo ari ahantu biragoye biragoye ko ku gikombe cya shampiyona nabwo ari abakandida ariko nabantu bashaka kuzahangara mu gikombe cy'amahoro birashoboka ku gikombe cy'amahoro ufite abakibaye experience nk'aba ngaba rimwe na rimwe ndetse birava muri phase retu abakiri bamaze kugaruka batangiye kugira match fitness batangiye kugaragaza uburyo bwabo biba ari ibindi bindi ikindi kizagoreye amakipe afite abakinnyi benshi bakuze none mu busatirize bwabo hari giba ari boost cyo ngicyo cyangwa ari ikintu cyiza ariko ari giye biguteza ikibazo uko ifite abakinnyi benshi bakuze nabwo wize kuzabakinisha mu kimuri muri champion na peace cup cyarimwe ngo gukina match atumu cyumweru umukinnyi ari kuri rwarwe afite imyaka myinshi cyangwa imbaraga z'umubiri ari nyinshi ataragize amahirwe kugira precision nziza imufasha adafite backup iraza kuza kumusunika mwandi magambo arakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo agaruke mu kibuga arakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ikipe ibonere zita dimwe na rimwe agakoresha umubiri hari igihe umubwira ngo wanze yego hari mu biri kubwira ngo nanze kuko nka Chabarara ntabwo yakwemera kubwira ngo nzakina muri saison mve mu natsinze bitego 10 na biragoye ntabwo yabikwemerera mu yandi magambo hari igitutu afite kuri we akeneye gukina igikombe cya shami n'igikombe cy'amahoro ukongeraho kukumbwira ngo unavuze Chabarara mu gombe mfite okwi ngiye kuvuga ngo kurundi ruhande naye ni igihe kindi kibazo ufite Armel Gisele ntagare ifite imyaka myinshi ariko yatweretse ko umubiri wayo waranze muri gasogi nago byagenze neza muri Kiyovu Sport avuyemo bitabibona ko byatangiye kubindi bindi bona ko naye ni umuntu ukeneye kongera kugaruka akeneye ko Kiyovu Sport yunuzi ya PSG okere imugarura agarura ku gasongero wajya kureba ku bandi ntabwo ari gisha bakayeta ba Jean Bosco baracyari muto yagira byinshi atanga baje bagira byinshi batanga inyuma aho gato hari Nyenda y'Imana Eric Gasongo imyaka si mibare niyo arimo akira mu kibuga bara ko nibyo ari byinshi yatanga ni byiza kugira abakinnyi bakuru ariko ni byiza ko ufite groupe y'abandi batoya bashaka kubakura kora bangaba bagufasha gutegura match bakenye bakuru bagufasha gutegura match bagufasha no kubona resultat ariko nago bagutwara ngo baguheke niyo mvuga ngo ugikombe cy'amahoro ufite abakinnyi bakuru wari wese hano kuri ikibuga kuri tapi baguhitana niyo waza na aperisa nyina bande ufite abakinnyi bakuru babi bari motive prime yabonetse wabateguye ku gikombe biragoye ko waza ngo batsinde ku buryo bworoshye kuko baba barakinye byinshi babaza uburyo bakina abazi ibyo bategura hanze y'ikibuga ibyo ngibyo byumva byo hanze y'ikibuga ibyo simbisi nshaka kubijyamo ibyo ariko urabizi ko bigiye hanze y'ikibuga urabizi ko hanze y'ikibuga abazi uburyo bakategura hanze y'ikibuga abazi uburyo bagira barumuna babo uburyo bagomba kwitwara kuri match biragoye ko wavuga ngo iza amakipe ageze ku gikombe cy'amahoro wabatsinda ku buryo bworoshye kereka amakipe azo ngo reka tworoshyemo dusoze umwaka amikoro ni makeya ntabwo dushaka kongera kumugusaba ngo tese kibazo ariko mu giye bashaka guhangana mu bikombe bya mahoro bizaba ari challenge iyi champion iza bikomeye kubera ko hari amakipe yubatse hari imikipe nka Apr Football Club ihora yari ikipe ihabwa amahirwe ku gikombe cya championa gusa nayo ifite igitutu by'umwari ku mutoza Bodari Konovic ndetse n'abakinnyi bashya baguse ni ikipe iza ifite igitutu kiremere cyane bagira amahirwe n'ibasezwe n'azamu nibagira amahirwe n'ibasezwe n'ikipe yitwaza twakwitega ko ari kibi zatanga akazi by'umwihariko abakinnyi babo n'abakinnyi yo kuri profile zabo aho bavuye bashaka kuza ikintu batanga n'ubundi n'abapere ku gikombe cya championa bari favori ubwo nawe wunganiye muri ba bandi bari gutanga production nawe urukumva ape nayigiri ya mbere nkongera nkayigiri ya mbere nkabona gutekereza abandi ku gikombe cya championa polisi ntabwo yanyizera Rio Sport ishaka kuzatanga ka challenge ariko mfite ikibazo. Mfite ikibazo. Ariko harabari kuvuga ati baramutse bongereye abanyamahanga nkuko bari kubivuga koko. Bakaba 8, bakaba 8 cyangwa 20.
APR ngo nibwo yakora cyane ariko ngo baramutse bakomeje niba ashaka bagire 20 niba ashaka bagire 20 ikipe ya APR niyo ri favori ku gikombe mwongire nkagire favori bwa kabiri abandi ngabatekereza nyuma yaho kubera iki nibyo ikipe ya Police yaguze neza umwaka ushize yaguze nabi se twibwiza ukuri umwaka ushize ikipe ya Police yaguze nabi muri phase retour uzuko ryo ikipe yagize amanota mabi kurusha izindi zose ariko yari yakoze neza ndavuga muri phase retour ariko nibyo ndi wakomaje nabwo twari igikombe agitwara muri phase re gusa ubutwara igikombe aba mwiza muri phase ne muri phase retour akaba mwiza ariko niho igikombe buri match ashyira nga finale baguraga babandi nabwo narwo Police ari mbi ahubwo Police warebye mu kibuga yubonye mu kibuga uri kora mu kibuga iyo barebye barimo bari yeshufa barimo rakora ibiki ubone bari seriye bari seriye ndetse na cyane ariko haraho bigira bwa buseruka bushaka kabubura kuri inshuro turishimye wenda ko arimo abanyamahanga benshi bashaka kuzanamo challenge ariko se bwa buzima bwa Police bwahindutse kindi hari hanze buri hari ikindi kintu cyabira buri iyi amakipe adafite abafana bayashyigikira bayasunika batuma umukinyi akora cyane ndakubwiza ukuri ntago byoroha bisa ikindi kintu gikomeye kuri Police kuba idafite abafana benshi kuba ikipe ya Police itari ikipe y'ibikombe kuko buri ikipe y'ibikombe ne yaje ifite maze kugira ibikombe bibi ibyo nakibazo byo ngibyo nibyo nk'ibya Prudence n'ibindi byose bagiye babitwara igikombe cya champion nakibazo bakapose niki nibyo nakubwiraga nabwo wabufite abakinnyi bakuze bafite experience ngo muri ku gikombe ngo batsinde ku buryo bworoshye ariko championa n'urugendo na makipe menshi arimo arahangana muri champion rero biragoye cyane kumbwira ngo ekipe mugiye gukina kuri so ya championa imikino 30 rimwe na rimwe concentration irabuze kubakinnyi utamye uko byagenze bararyamyiza uko byagenze ikipe ya Police ne ikipe ishaka kuzikina neza na ikipe ya APR navuga ati dore ikipe ya Police ngi igiye kuzicira zimara ariko yagira kuri muhazi ugasanga ikipe ya Police yabaga ikipe kabana yahora ikipe ya Bugesera kona byagoranye ariko yaje kuri match ya yindi imwe yitwa Grand imwe ikomeye abantu bavuga ati karabaye ikipe ya Police ikagutera umupira abantu bose bavuga ati karabaye tugana ku musozo ari naho nshaka gukomozaho gatoya tugana ku musozo ndagira ngo umbwire Police ni ikipe ishoborwa na Rayon. AS Kigali ni ikipe ishoborwa na Rayon. Ariko Rayon Sports Kiyovu ni ikipe ishobora Rayon. AS Kigali ni ikipe ishobora APR. Ndagira ngo uyu mwaka urabona ko iyo challenge koko bizongera bikaba. Kiyovu Sports ikaba yakongirika ikelimina Rayon ku buryo AS yari kongirika ikelimina APR. Match nkuru biba bigoye kugira cyo umuntu avuga nka prediction. Kuko match nkuru zirakinwa. Ntabwo barazitsinda ntabwo bazikina. Uko rero kuzitsinda biba bigoranye cyangwa bisaba akazi karemereye ndibwira ko kuri match nkuko muri abimbwira Shiro match ekipe izaya makipe azabara akazi gakomeye ariko nkuko nabikubwiye na makipe niteze ko zatanga challenge nini kuri challenge ku gikombe cya champion nsoza ni ekipe ya APR mwongera APR kandi hakaza nibura Rayon Sports Police ikaba yazi nyuma ho ngaho gatoya abantu bagatekereza ikipe yitwa Mukure yaguze neza ndetse naniteze umuntu twari nyingo Christian Francis w'ikipe ya Bugesera muri mwaka ashaka gukora akantu ushaka kuza kumubona mu makipe atanu ya mbere ushaka kuza kumubona kubera iki ni umugabo noneho rekritomera zikoreye nujye kureba arimo aribwiza ukuri ntabwo ari Bugesera irimo iragura abakinnyi amazina aremereye ni Bugesera irimo iragura abakinnyi b'amazina asanzwe bazabasha guhura neza n'icyo hari nyingo Christian Francis ashaka yatweretse ko ari umutoza mwiza hano iwacu mu Rwanda mu makipe yagiye acamo niba ari umutoza watwaranye igikombe na ekipe yamukura yifite profile ijya gusa n'ikipe ya Bugesera akaragije Bugesera kuri match ya nyuma yarajemo atinze cyangwa muri phase retour akaba uyu munsi none umwaka ushize yari atwaye icyo yari atwaranye igikombe n'ikipe ya Rayon Sports yarafashe ikipe ya Kiyovu Sports guhangana n'umugabo nako champion mu Rwanda arayize buri rimwe na rimwe icyo kigora abantu iyo uri muri akina champion uyizi biroroha ikipe yitwa Bugesera kuko ifite umutoza uyizi dushaka kuza muri Bugesera none itari mu Rwanda mu myanya 10 ari ikipe iri kuri mu myanya 5-6 ya mbere muri champion ngo ya nago bikunda nago byakunda uyu mwaka izatanga akazi karemereye cyane amakipe azatanga akazi karemereye ndabona ikipe ya Bugesera iza rimwe ranga nizo za Kiyovu Sports hafi aho ngaho nizo za Gasogi United ni ikipe ya SD Kigali bazari mu rabyiganira aho ngaho ariko ubwo mbere yaho gato ngabona ikipe yitwa Mukura niba baseriye nanone kuko match ya mbere yabitsemo abantu ubwo gutangira utsindwa n'ikipe ya Gasogi mu rugo byatumye abantu batekereza Gasogi nabwo usibye rimwe na rimwe yatunoroherana rimwe na rimwe hari ukuntu usanga rimwe na rimwe ibintu twabigeranye ku rundi rwego Gasogi ni ikipe yo kuza ikaza hano muri mido hagati nabwo ikipe yo gushwa igikombe cya champion na Kenneth nawe arabizi
nabakunzi bagasoje barabizi igikombe cy'a championnat bazaje batwara bya bindi bajya bihereza championnat irangiye abafana babahaye ibikombe ariko igikombe cy'a championnat kiragwe wende igikombe cy'amahoro byakunda ariko championnat kuri gasoje United urakose sawa sawa dago twikije.